Documentary twinjira mu kiganiro cyacu nagira ngo tukize mu gihugu cy'u Burundi. Ishyaka rya CNDD FDD bari bakoranye ndetse bemeza ko Reverend Kuriyo umunyabanga mukuru w'ishyaka CNDD FDD ndetse n'umwungirije witwa Honorable Sirake Nshimirimana ko baguma mu nshingano. Ni mu gihe rero ibintu byari bisa nkaho byamaje gutumbagira, abantu benshi bavuga ati Reverend Kuriyo na Evariste Ndayishimiye ntago bari guhuza, afitanye ibibazo byinshi cyane kujya naho mwavuga ati natogwa zatafunga mugenzi we harimo uronorono. Ariko bino bisobanuye iki? Biragaragaza ko Burundi babanye neza nta kibazo. Ibindi ari bya media urabibona gute? Urakoze cyane Ken, rwose tumwifuriza intsinzi nziza cyane. Urebye nta cyahindutse ko mbere yuko iteraniro karundura riba bamaze imisi bari mu gikorwa cy'amasengesho cyo kugira ngo nyine bahuze umwuka. Marigire nubwo nyine bivuga ko harimo uruntu ari abantu ibintu ntibyabura Ken, ntago byabura. So Reverend Kuriyo yongeye agirwa icyizere cyo kuyobora indi manda ya kabiri y'imyaka 5 izarangira muri 2031. Nabwo bwa mbere CNDD-FDD kuvaho ibere umugambwe ko mbere wari umuhari, umutwe witwaje intwaro ufite n'umutwe wa politike, habaye umunyamabanga uhoraho niwe wabyita uhoraho cyangwa ishyaka mu kiringo cy'ibiringo bibiri byikurikirana, manda ebyiri consecutive. Ura vice president numva CNDD-FDD gezebaho kubwa ba Hussein Rajabu barakomeza ajyamo abandi hagati na Neva burya yajeho yari umunyabanga mukuru wa CNDD-FDD mbere bundi yitwaga ngo president w'ishyaka, none kumva ngo president w'ishyaka na president w'igihugu, kuko abantu bose bavugaga ngo president ukayoberwa niba ari president w'igihugu cyangwa president w'ishyaka. Ariko nyine urumva bino bibaye nyuma yuko abantu batangiye gukwirakwiza amashusho aho Reverend Kuriyo yavugaga ati ibikorwa byinshi byabaye kubwabagaza. Ati rero kano kanya cyase muri kino gihe abarundi barimo barabura iki? Abantu bakavuga ati rero amagambo yavuzwe na Reverend Kuriyo hari festival y'igihugu cy'u Burundi akanaseka, ati rero biragaragaza ko Reverend Kuriyo bari burangire bamweguje. Ntabwo bikunda ati gute ubwo tuma ninjira muri ibyo bintu, ariko background ishyaka CNDD-FDD rigiye kumara umwaka wa 21 nyuma yaho 2005 bagiye mu biganiro rigahita rijya ku butegetsi. Icyo gihe nabwo mbere y'icyo gihe ntuzani wari uriyoboye uyu nguyu Pierre Nkurunziza wapfuye. Urumva ko mu Burundi uretse Iprona abadasigana Iprona i Burundi CNDD-FDD niryo naryo rimaze imyaka irenga 21, Iprona yamaze imyaka 30 ku butegetsi. Urumva ko ari rekoro bagize, ariko ninjira muri byo bavuga ngo uruntu of course Burundi ishyaka CNDD-FDD ko niryo riyoboye nta nubwo bavuga ko bafite opposition ipeza. Nta kuntu rero niba badahanganye na opposition nabo bahanganye ubwabo imbere, urabibona. Ikindi kintu abantu wenda kijya kibatera confusion ngiye makuru maze imisi nkurikira neza muri Burundi Marigre n'ibyo president kuri ba CNDD-FDD avuga, usanga yiba riyobowe cyane n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka. Bura Reverend Kuriyo ubona hari ama discours avuga kandi yuje ari muri realite zigaragara, ntiyabeshye. Ibintu by'ibikorwa remezo ama infrastructure byinshi by'i Burundi, bivuga by'indege n'ibindi byinshi narira soko ahantu henshi ubona ko ama projet menshi yaraninze cyane kubwabagaza, rwose ntabwo yabeshye. Ababakurikiyeho ari aba Pierre Buyoya ba Spire Ntaryamira bose ndadaye wenda nta nubwo yamaze igihe kinini. So muri yo gahunda nyine, ariko ikintu nyine somehow abantu bitiranya nuvuga ngo CNDD-FDD irimo irubaka ikintu kimeze nacyo nka deep state niba ariko wavuga n'ishyaka. Buriya rero hari filosofi politique yabayeho. Reverend Kuriyo mbere yuko amatora aba urumva na discours amaze imisi akora, hari n'amasengesho nawe yigeze yategura. Mu bantu bayitabiriye harimo ministiri w'ubutabera, akaba nayo ari umuntu wese Mambike, ariko impamvu babivugaga hari abaproneva urumva bagiye gukorera ishyaka nako inama ngo mu Kinyegero ahantu hahoze ari commune muri province ya Cankuzo, urabibona. Bikavugwa ko bari abaproneva harimo na ministiri w'ingabo w'u Burundi w'umudamu, kandi icyo kintu kirimo kiriyubaka gusa nuko yacyubatse bitinze.
ariko ugasanga Reverien Ndikuriyo ubona ko we ni umuntu ushaka gusigasira amahame remezo y'ishyaka nk'uko barishinze, bavuga ati hari n'abantu barimeneye amaraso b'abakurambere b'iri shyaka, hari imirongo migari bashyizeho. Ubona ko Reverien ni umuntu wakwita ko ari disiplineri. Reverien Ndikuriyo nawe yikomporota nk'umudisiplineri wa perezida, nk'umuntu ushinzwe disipline ya perezida n'abandi bantu bo mu ishyaka CNDD-FDD, ku buryo ki yaciye mu myanya myinshi, yabaye guverineri wa Makamba, yabaye sena, byose sena, aba mu bintu byinshi cyane. N'ubu yavugaga ati ngewe nubwo manda yanjye irangiye, mbere yuko bongera kumugira icyizere, nge nzakomeza nkora imirimo mu ishyaka. Bivuze ngo ino mirimo baba barimo y'ubuperezida n'ibiki ni imirimo irangira, ariko ikintu kiri kubakwa bavuze eske neva ko ari perezida wa repubulika ubu ngubu manda y'iburi gihe gito. Urabibona Reverien Ndikuriyo nawe akaba yarigaragaje ko nawe ari igihanga gikomeye. Urumva Prime Niyongabo uramubona mugaba mukuru w'ingabo, chef d'état major, akaba ari umuntu ucecetse ntiwamenya ngo ari kuruhe ruhande. Urabibona Neva akavuga ngo ntabizi ko 2026 yaba na 7 yaba kiriho azagezayo, umugore akajya areba kuriya. Urumva hari uburyo ki Reverien Ndikuriyo azanamo icyo bita apaisement cyangwa se équilibre politique, kuko baba babona ko Reverien adakuruye Neva itajyana Burundi mu biri affaire privée n'umugore we personnel. Ndumva ngo yabatangiye kuyobora Burundi mu nyine mu buryo bwe atagishije inama abandi bantu. Urumva bikaba bitandukiriye amahame y'uko umuperezida cyangwa yaba donc bavuga ngo yaba atandukira amahame mu ishyaka bagene. None abantu batoye Reverien Ndikuriyo kwari kugira ngo bacubye umwuka. N'uvuga ngo Reverien Ndikuriyo iyo adatorwa byari guhita bizana cya kintu abantu barabavuga ya desordre, mwari guhita muyibona. Urayibona haje mapezima, navuga ko byakoze équilibre de force, ariko iyi ntsinzi ibaye ya Reverien ku bantu babonaga ko Reverien abantu bakomakomeye base, wavuga ko ari ufite base. Buryo umuntu ufite ubunyamabanga keni kandi ari abarundi bo muri CNDD-FDD bahamye ku mahame remezo. Ubwabyo nk'ukuntu Pierre Nkurunziza yapfuye nta muntu urabimenya. Urabibona kandi wibuke ko iyo bakuraho Reverien yari guhita azana confrontation mbere y'uko manda y'umukuru w'igihugu irangira, hagahita bazamo chaos total, bagahita bitera crise bo biteye kandi bafite ukuntu bari guhita bayimanaginga. Sizima cyumvikana neza. Nabwo bavuga ngo reka tubitege igihe. Ubwo nko bavuga ngo ni match yari yatewe biba kimwe kuri kimwe. Neva tera igitego, Reverien arakinjiza, ubwo bagiye muri prolongation. Iyo wahita ko yabaye prolongation muri political game. Prolongation mugiye kuko barabona ko Neva aramutse agize influence ku muntu w'ishyaka, nkuko Neva aramutse agize influence ku muntu umuyobozi w'ishyaka nkuko yabishakaga, byari guhita bishyira mu ntege nke amahame remezo y'ishyaka CNDD-FDD kuva bakiri umuhari bari barashyize barapropose. Ariko ngiye mu makuru mfite nkurura nuko ikintu bapropose nta muntu kamara. Urumva iyo uvuga ngo nta muntu kamara kuyobora Burundi ni ibyiyumviro by'ishyaka, ntabwo ari by'umuperezida umwe, nicyo bakigenderaho cyane. Urumva Neva ya proposa SG akaba ari ujyaho, ubwo Neva ari kuyiba yegukanye ishyaka CNDD-FDD mu buryo bwe buri privé, kandi Neva ntabwo ari umuntu warishinze, nta nubwo wenda aza no mu bantu batatu ba mbere, wenda mu 10 ba mbere arimo. Urabibona? Yego. Icyo ari cyo kivuze. Nuvuga ngo influence ya Neva ntabwo iragera ku rwego ushobora kumira influence ya Reverien Ndikuriyo, bituma baba prolongation. Kandi Neva mwibuke ko ejo bundi 2027 hafi aho nako ushobora kuba no muri umwaka araza gutorwa nka perezida wa perezida wa Union Africaine nyuma ya Joao Lourenço. Urumva icyo bivuze? Ariko Reverien Ndikuriyo ubwo ari SG y'ishyaka, ubwo mu kuzemeza umukandida rero w'ishyaka bise biha amahirwe Reverien Ndikuriyo. Ariko hari n'abantu hari n'abantu batabyumvaga ko base ni gute perezida w'igihugu cy'u Burundi yashyizweho nk'umuhuza ku bibazo bya Saheli. Biragaragara ko ashobora kuba perezida wa Afrika yunze ubumwe,
ese iyo bajya kumushyiraho bagendera kuki bagashinja Evariste Ndayishimiye ko nta bikorwa yafashe nako yakoze ese iyo barebye mu bikorwa bya Son Excellence Evariste Ndayishimiye ni ibikorwa bigaragara yaba ari gufasha igihugu cy'u Burundi kubera ko n'utuntu twagiye dusirikira avuga ati yatorewe kuyobora igihugu cy'u Burundi nta kintu afite azakorera abarundi ibyo byose ni politiki ya Neva yahisemo kugira ngo agaragare muri buriya buryo ariko afite ibintu ari kubaka ubundi bimeze gute ariko Neva buracanga abantu niho ujya uvuga uti Neva ameze nk'umuntu wo guteza dissuasion gusa kurema ibibazo kandi byarimo wenda ushobora no gusanga bizi nawe ni kubona Neva aza amahame remezo principe z'umuhari z'umuryango z'umugambwe arazizi ariko amaze kubona iriya untebe nyuma y'urupfu rudasobanutse rw'uyu mugabo Pierre Nkurunziza yego no kurogwa kwa Reverend kuriyo akagarukira ku mwamba abantu batangiye gukangarana urumva aho Neva afashe ibintu biri public agashaka kubigira personnel n'urugo rwe n'umugore ibintu by'amapetroli n'ibiki aho ahungeye Teba Bunyoni mu buryo nta n'imiyaga yashyizemo batanye avuga ati umuntu yashoborwa na Reverend kuriyo erega fata buriya Kenny ntuzo bita principe ya demokrasi cyase na equilibre politique mu gufata ibyemezo buriya umuperezida aturuka mu ishyaka iryo shyaka rero kabari rifite umuyobozi ushatse wavuga ko 70% umuyobozi w'ishyaka n'ishyaka niwe wabayoboye 30% isigaye abari ya president nge ndumva hari rero ino principe yakoze kuko Neva ntabwo ashaka ko Reverend aba SG w'ishyaka ariko kubera abantu bakoze reflexion babo bindani bazi ibyo bagenderaho mobilisation ukuntu yakozwe Neva mufite ubwoba bw'uko arashaka kugendera mu munyenga w'ijeo politique byo muri Kongo ubukungu butagenda neza ko azaba president wa Afrika yunze ubumwe kuba president wa Afrika yunze ubumwe nta kintu bisaba ni rotation ni rotation iyo utahujyaho ntabwo bita ngo urashoboye ntushoboye mujye mubyumva ibi byo muri Sahel impamvu bamupropoje burya mbere ko yari umuntu ubona ko nawe agaragaza ukuri kw'ibintu kubera ko buriya pays de Sahel hari ibibazo bijya gusa no muri Region de Grand Lac hari abantu nk'umuntu washatse gukora Damiba washatse gukora coup d'etat muri Burkina Faso ejo bundi yahungiye yaherutse guhungira muri iki gihugu muri Togo Fore Nyasibe burya yamugaruye murumva niba atari muri proposal zo kumugarura urabibona none usanga ari ikibazo cy'abantu bashaka gukora coup d'etat na za Niger bagahungira za Cote d'Ivoire za Burkina Faso nako bakaza Senegal ni ibihugu by'ibituranyi byahoze muri ECOWAS nkuko ubona hano twahoze muri CPG nubwo nyibara kwitakiriho cyangwa muri EAC none ugasanga hari problème frontalier abateza sabotage Burundi baregwa ko bahungiye mu Rwanda abashaka guteza sabotage mu Rwanda bikavuga ko bahungiye Burundi vice versa no muri Kongo none Neva kubera ahoze mu mashyamba nawe azizo magui za sabotage ukarenga imipaka bahise bavuga ati umuntu muri bya Sahel guhuza aba bantu buriya nabo bagira ibintu by'amoko wenda ari icyo yabafasha n'ubwo buryo none bare umuntu uri muri regio bategeranye kugira ngo batazavuga ngo wenda ngo ntuza yamwefruwashije Traoré cyangwa se aba bose baciyani niki ariko urabona iyo bapropoje undi muntu bakabazi ko Traoré inshuti ye kandi akunda kumugira inama babona ko nta mediation hari n'ubwo buryo yabubonye iyo uri president Kenny bino bintu militi international ufite chance yo kubiyobora kubera ko bijyana na rotation kandi abakandida bemewe base bagenderaho n'ukubura umukuru w'igihugu kubera ko iyo dossier ubuyumva izo table ibyo bibazo bubibona no makuru butasi nuko bimeze ahubwo wavuga ko CNDD-FDD nanone iri mu ikorosi uko ubu Neva ntabwo ari bushirirwe politike burya biba mu buryarya yo ukubiswe ukora electropedalage ushaka indi levier ukoresha uko buriya Neva yaryoye n'ubutegetsi ariko bibona bitinze na manda irangiye buriya Neva amahirwe azagira nakora ishyaka rye umugambwe we kuwukora rero akiri andamburera ya CNDD-FDD biba bigize icyaha nk'uko Pierre Nkurunziza avuze ngo yabaye umuyobozi mukuru w'ikirenga
ayatora w'i Burundi baba mukubise karyo kumve urumva nuvuga i Burundi iki kintu nanagishimye buriya nanjye prefera kwishyaka rishobora kuyobora groupe ishyaka rigendeye ku mameremezo ryatangiranye aho kugira ngo president abari uyobora ishyaka ayobore n'igihugu bose abe influence abamire kana none SNDD-FDD neva nubwo ari generale tubiziranyeho ntabwo ari umuntu uvuga ngo yararasanye afata Bujumbura afata Gitega ko afata Ngozi Makamba arakubita geri mushiha cankuzoya ni ibintu bakoze bakorame pezema n'ubundi regime yabawe iprona yari maze kuba afebri yari ishaje imyaka 30 itarivugurura baracaki je numva neva nanone ntabwo ashobora gukora lobbying kuko si upropose abadepite nuvuga ngo Reverie abereho kuneka manevre zose z'umukuru w'igihugu nka neva mu bintu bishobora gutandukira amahame y'umuryango bemeze bakiri mu ishyamba kuko bo muri programu yabo ihishe bavuga ko nta muntu kamara setting n'izishyaka n'umuminister akajyaho kubera ishyaka buriya na prime aba yaramukuyeho ayo kubera ko president wa republika abamwereka ati hano ntukoreho dore twabyumvikanye gutya birazwi nibishaka uko bari abagabo rwose batana mu mitwe Keni ni generation yego ariko ari ikintu gisa nkaho gicanga abantu ubona ko mu gihugu cy'u Burundi hazamo ibijyanye na tension ukabona ku itangazamakuru inkuru zirimo ziravugwa ku kigero kinini cyane ko Reverie ndi kuriyo ndetse na Yvette Ndayishimiye afitanye ibibazo na Prime Niyongabo abo bose afitanye ibibazo ariko ukabona abarundi indani ntago bari gukora inkuru mu Barundi nta byacitse ni ibintu ubona bisanzwe ahubwo abarundi niba barahisemo gukora politike niyo politike gusa nkaho birekana ko ibintu bitameze neza mu gihugu mu byo kugabanya tension ariko n'abaturage babo bakabemerera bagatuza kuki abaturage babo batuza hejuru ibibazo biba bihari n'ibyari byavuye muri Uvira ariko ibibazo byo muri Uvira byari byinshi byari ibibazo bigaragara umupaka wafunzwe abarundi batsinzwe bakubiswe hari benshi babwiye ku rugamba ibyo byose ibintu byagaragara ariko na situation yabaye karume nta myigaragambyo na social media ngo byakomeye abarundi babasha gute abarundi kuki bameze muri buriya buryo ese ni neva bafite icyizere bimeze gute rego urabona ushatse bavuga ko neva ari president Reverie ko nawe akaba vice president no uvuga ngo ibintu byose neva akora bakurikirana byose Reverie kuri yo arabifite kandi twibukiranye ko buriya ishaka CNDD-FDD naryo rishyiraho imyanya mikuru yo mu buyobozi cyane cyane ubuyobozi bw'ingabo erega ari ikintu mwe mwitiranyije hari ikintu abantu bagiye bitiranya nuvuga ngo ishyaka CNDD-FDD mu mahame shingiro yabo bo bafite nuko nta president uzakora ibyo yitekereje bitavuye mu ishyaka ibyo none se Keni iyo bita communication politique interne hagati y'ishyaka na comité executif ariyo president yoboye urumva ni gute se umuturage yabimenya ntabwo ashobora kubimenya nuvuga ngo Prime Niyongabo aba ba SG n'abandi bayoboye imyanya ikomeye ni ibintu bakoramo imbere by'abakada mu ishyaka urumva umwuka ni abantu bakunda biracitse ariko ishyaka ryabo bafite intambuko yabo ahubwo baba bashaka kureba ushaka gutana urumva niba bavuga ngo uri indongozi ugomba kuba karorero nose Keni niba neva hera mu bintu by'amasengesho ahanurira abantu asirimba akavuga ijambo nyine riraho ariko SG akavuga ati twikubita gashyi imyaka tumaze nta hantu turagera nta nicyo turakora birutwa nabagazi igihe yayoboye gito yagejeje Burundi ku bintu bikomeye ubwo abanenga president wa republika uriho abadeviya mu buryo bweruye nuko umukebura nuvuga ngo rya jambo ni president wa kabari rivuga nuvuga ngo rega neva arashaka gukora deuxième mu biro y'ishyaka niba ariko bavuga neva buriya we ashaka kudeviya ahubwo turabicu none se nk'ejo bundi arimo avuga ngo hari umusore nako umusirikare uyo uba mu bitaro bya gisirikare by'Ibujumbura ngo uvura ngo urabona ngo yayobora Uburundi n'umugabo gutya w'inzobe gutya n'umumani bashobora kuba n'umumajoro ariko yize n'ibintu bya medicine nese ubona president ari ku mwanya arimo arakorera kampanye undi muntu utaba no muri deep state
Numva Neva we ashaka kuyobya abantu, ubwo Neva ari ikintu yashakaga gukora gituma abo baturage nyine bacikamo ibice, none agahita afata ba probe, none ba reverend kuri ni abantu baba batangira bakurura tumanevure twose twa Neva batwegeranya hafi. Ibyo kwigumura abantu bareba kure, CNDD-FDD ifite uburyo iri kuyoboramo ibintu ku buryo mu myaka iri imbere uzajya ubona rimeze nk'ishyaka rya gikomuniste kabisa. Gusa nuko umuntu yageze kuri amwanya Kenny Marigere nubwo abava mu ishyaka, hari ukuntu abakorana cyane akabarusha influence, ikarangira ishyaka rigendeye mu kwaha kwe n'igihugu agitwaye mu kwaha kwe. Nibyo rero ba reverend kure bari kurwanya, birahura n'ukuntu Neva yari bamupropoje ngo ajye ngo muri Senate, urumva ngo ajye no muri Sena. None se nigute yari kwactinga kujya muri Sena no kuba secretary executive w'ishyaka, kwa kugira ngo nyine bamurangaze ishyaka barikoreho kopi, barikoreho fotokopi. Baravuga ngo Neva bimufashe umugambi urapfubye, kuko Neva iyaza kuba amaze kugira influence nini mu nteko, mu basirikare, mu biki, nta muntu umuvuguruza. Nibi byo gutera aba yarabikoze. Rega Neva gutera nibyo yashakaga toujours, kugira ngo bikurure chaos n'ishyaka risenyuka, ariko aguma ari perezida yongera byubake. Urumva yuko iyo udekara intambara nko kurwana, Neva banaga ko afite ubushobozi bwo kurwana izo ntambara cyase no kurwana urwo rugamba. Nyine ni ya discipline, komite discipline nyine y'ishyaka y'abakada bakuru n'aba SG, kubera ko bafite uruhare mu basirikare, bahita bavuga ati oya iyo atake ntishoboka kubera impamvu ABCD. Ntabwo u Rwanda rugiye kudutera, ahubwo aragira ngo bibakavuyo, bahita bajya mu nzibacyuho abona uko yikiza abantu, avuga ngo niki niki. Ni umukino wa politike. Hari umuntu muri kumwe muri kampani uzanabire no mu kazi agashaka kwicira akazi, kwica kugira akazi kose gapfe, ariko azi ko ashobora gutekinga uva ngo akagumemo, mwebwe yabegeje kurande ngo bya bindi yatumye bipfa abibashyireho. Kuko buriyo murwanye yo bapropose kurwana n'u Rwanda, kandi manda ya Neva igiye kurangira ari guhita aba prolongation, agavuga ngo abantu bo mu ishyaka ngo baramushutse cyane nibo bateze iyo sabotage nibafungwe, none agahita akora abantu be. None se warumva Neva apfa gusohora itangazo ngo yazamuye umugaba mukuru w'ingabo? Wari wabona apfa gufunga umuntu gutyo w'umusirikare? None se kuki reverend kuravuga ijambo nk'iry'umushinga naye nk'umushinga w'igihugu Neva ntagira icyo avuga? Uretse cyo nawe ngo rega ngo reverend twarakoranye, ngo rega ngo ndamuruta no mu myaka, ngo nta hantu henshi nagiye mwerekera ajijisha. Mbese ibyo yabivugira muri public ni ukubera dissuasion yari yamushyizeho. Nuba Neva ashitse ashaka kuzana utuntu twa escroquerie wa mwanya umuryoheye, abagabo ati oya attention. Mbese kucyura amakameraman yaserekana umugore wa Neva yongorera Neva ati wamwumvishe bya gahunda. Numwe na abantu babashaka kwiba umuhari, ishyaka, umugambwe. Bavuga ko Neva n'agatsiko ke bashakaga gutwara umugambwe, urumva, mu nyungu zabo nk'akarima kabo. None akaba abantu barebera inyungu rusange. Nk'ubu niba bavuga ngo reverend kuri yasubiyeho, biramuha amahirwe kuyobora kuzaba umukandida mu matora akurikira. Niba Neva nawe yasataginga undi mu koroneri, niba ari umumajoro w'umuganga mu bitaro Bujumbura bya gisirikare, kuki satari kuvuga ati mungiriye icyizere, nimungirire icyizere? Nuko azi ko manda ye yabaye expired. Ahubwo ikintu kigiye kubamo imbere, Neva agiye gushaka gukereya indi manevre muzayibona ya nyuma, avuga ati kama mbaya arebe ko yakwikiza cyangwa yakurura abasempatiza. Ariko kubera ko abantu bo mu ishyaka imbere Kenny izi marche de manevre politique mu ntuza yazanye Neva bose bameze nk'abamuneka, n'abantu bari kujya kuganiriza ahubwo amakuru bahita bayaha reverend kuri. Buriya abarundi baba bafite ukuntu nabo bakora ibintu mu kinyegero byabo, propagande zabo mu ishyaka, abantu bagahita babimenya. Ubu ishyaka rirakomeye kurusha n'umuyobozi w'igihugu. Iyo niyo demokarasi. Uri umuyobozi w'ishyaka yakomeye, avuga ijambo, akongezwa manda, burya abaturage rwose nayo ndabashyigikiye. Kuko muri umuperezida asirenga mu tuntu twishikeni mu majeo politike, izi nama babatumira Trump,
amaokazi agenda abona, amadiri asinya, urumva amakamera mpuzamahanga, ama interview agenda akora, biriya bintu birasindisha. Political addiction. Kumva atava ku buyobozi. Buriya bano ba perezida benshi ubona bafite political addiction. Abenshi bakaprolonge ishyaka yatariwe warifonze, ubu usanga ishyaka yararitwaye mu kwaha kwe, bose yarabaheregeta yarabatema amavirusi. Buriya kintu bahatswe gato reveriye buriya burozi yo bumurangiza, byari kuba birangiye. Ntuzi uyu nguyu yazize ikintu no mugabo uyu uri mu buro uko uri muri koma Bunyoni, Guillaume Bunyoni, buriya ngo baramuhanuriye mu byumba by'amasengesho yabamo n'umugore we, ngo yeretswe ko ngo agiye kuyobora igihugu, ngo agiye kuragizwa inkoni. Icyo cyumba cy'amasengesho buriya baba mu bintu byo kwemera Imana cyane, niwe nuko ari n'igihugu kikennye cyane. Buriya mu bihugu bikennye iyo basobanura ibintu by'Imana Kenny ubona uko yigaruye imitima yabo. Ya trufure neva ni therapy. Hari umuntu avuze akantu keza aravuga ati ibintu by'insengero n'akantu ka therapy kaba karimo, kandi koko apre kuvuga ngo ibi nibimeze gutya, ibi byakozwe gutya, bikorwa naba kubw'inyungu zabo, ni business n'ibindi byose wavuga, ariko bitera iryo kintu cyavuzwe n'abagishyizeho, byashyizeho discipline mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Hanyuma rero mu rusengero akaba therapy. Mubihuza gute n'inyeshyamba nazo ziragiza amasengesho uko yahereye mu ishyamba? Bara bose baba bavuga ko baba pasiteri bigira abapasiteri, we nabyo tuzabigarukaho. Icyo bishagura burya ino mitwe n'abantu babayemo barabizi bazakubwira. Buri uje witwaje ijambo ry'Imana ufata n'igihugu, uyobya n'abantu benshi mu bihugu bikennye, haba Kongo, yaba Burundi, yaba hano hose. Nose ubona insengero bazifunga se mugira aho nibiki? Uzi ko bigira ku rwego apotre avuga ijambo, aba bose bigira ba apotre akayobokwa n'abantu kurusha umuperezida cyane rwose. Umupasiteri ashobora gutumiza igiterane, nako bapfa kuvuga ngo kirahari, niba batanabivuga abantu bakizana, ariko umuyobozi batafunze amaduka biragorana. Shukrani sana.